ubwami bw'Imana, uri ubwami bw'Imana. Vuga ngo ngende ubwami bw'Imana bugendera ku isi. Ngo Mose araza abwira abantu amagambo y'Uwiteka yose n'amategeko ye yose. Abantu bose bamusubiriza icyarimwe bati, ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora. Mose yandika amagambo y'Uwiteka yose, azinduka kare yubaka igicaniro hasi y'uwo musozi n'inkingi z'amabuye 12 zinganya umubare n'imiryango y'Abisirayeli uko ari 12. Atuma abasore bo mu Bisirayeli batambira Uwiteka ibitambo byozwa n'inka z'ibitambo by'uko bari amahoro. Mose agabanya amaraso mu bice 2 bingana, kimwe agisuka mu nzabya, ikindi akimisha ku gicaniro. Yenda igitabo cy'isezerano agisomera abantu, baramubwira bati, ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora kandi tuzamwumvira. Mose yenda ayo maraso ayamisha ku bantu, arababwira ati, ngaya amaraso y'isezerano ry'Uwiteka asezeranye namwe, nk'uko ayo magambo yose ari, mwakire neza ijambo ry'Imana. Nanone twasomye Abaheburayo, urwandiko Abaheburayo ibice 12, duhereye ku murongo wa 18. Duhereye ku murongo wa 18, umutwe uravuga ngo itandukaniro ry'iby'ubwami bw'Imana bwo mu isezerano rya kera n'ubwo mu isezerano rishya. 18 ngo ntimwegere wa musozi ubasha gukorwaho wakaga umuriro, cyangwa ngo mwegere igicu n'umwijima w'icuraburindi n'umuyaga w'ishuheri n'ijwi ry'impanda n'iry'amagambo. Abaryumvise bakingingira kutongerwaho ijambo, kuko batashoboye kwihanganira ibyategetswe, ngo naho yaba inyamaswa ikoze kuri uwo musozi bayicisha amabuye. Ibyo byose byari biteye ubwoba, nicyo cyatumye Mose avuga ati, mfite ubwoba cyane ndahinda umushyitsi. 22 ahubwo mwegere umusozi wa Siyoni n'ururembo rw'Imana ihoraho, ari rwo Yerusalemu yo mu ijuru, kandi mwegereye iteraniro ry'abamarayika batabarika n'itorero ry'abana b'imfura banditswe mu ijuru. Mwegereye n'Imana umucamanza wa bose n'imyuka y'abakiranutsi batunganijwe rwose. Mwegereye na Yesu umuza w'isezerano rishya. Mwegereye n'amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha aya Abeli. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Abibuka twari kumwe, ndabisubiramo, twari dufite umutwe uvuga ngo imbaraga z'ibitabasha kunyeganyezwa kandi bitagaragara, cyangwa imbaraga z'ibitabasha kugaragara kandi bitanyeganyezwa. Twabanje kumva uburyo iri sezerano ryabaye hagati y'Abisirayeli n'Imana, ryari rifite ibice 2. Imana yababwiye amategeko, ibabwira ibyo bagomba gukurikiza, irangije baha umwanya kugira ngo bemere cyangwa bange. Kuko isezerano mo hano mu Cyongereza bakoresha ngo covenant, ntabwo ribaho abantu babiri batemeranijwe. Njya ndeba muri iyi minsi, hari igihe wumva ngo umuntu Imana yamuhaye isezerano ariko we ntacyo yayemereye. Iryo si isezerano, ntabwo ari covenant. Imana iravuga ikakubwira, yarangiza ikakubwira ngo ariko kugira ngo ibi bintu bibeho uzakora ibi. Urabyemera dusinye amasezerano cyangwa? Niko byagenze no ku Bisirayeli. Noneho rero bo icyo Imana yabahaye ni urutonde rw'amategeko. Dufite amategeko ari mu bice 2, hari amategeko 10, hari n'andi mategeko. Amategeko 10 niyo agize imitwe mikuru. None munsi y'ayo mategeko 10 hari andi mategeko asobanura uburyo ayo andi mategeko ashyirwa mu bikorwa. Kandi ayo mategeko aranditswe, yari yanditswe agaragara
abatambyi bayambaraga imbere n'inyuma. Uwaturukaga inyuma yagombaga kubibona ko ari umutambyi werejwe Uwiteka, akabona n'ibyo Imana ivuga. Uwaturukaga imbere yarabibonaga. Abantu basanzwe iyo bambaraga iriya myenda yabo, ku misozi yabo habaga handitseho amategeko, nta hantu umuntu yashoboraga kuyahungira, byari byanditswe mu buryo butagaragara. Hanyuma rero twumvise ko byagize ingaruka ku buryo nabo bizeraga Imana bayizereraga mu bigaragara. Iyo Imana yavugaga ikintu baravugaga ngo gikore tukirebe, ntabwo dukeneye bya bindi, gikore tukirebe. Bagera imbere y'amazi kandi barabonye uko Imana yakoze ibitangaza muri Egiputa. Bagera imbere y'inyanja itukura, ati Mose, wowe n'umuntu wawe witwa Imana mwaraduhemukiye, ati tugiye kugwa hano. Kandi uwo muntu yakoze ibigaragara muri Egiputa, yakoze ibitangaza bigaragara, ariko kubera ko bageze ku kindi kintu kigaragara ntabwo bakeneye kwizera. Ibyo barimo gutekereza ni uko Imana igomba gukora ikigaragara gifatika. Hanyuma twavuze ko no muri iki gihe hari abantu bizera Imana nk'icyo gihe cy'Abisiraheli, bakayizera bakavuga ngo niba Imana ivuze ikintu, niba ikoze ikintu, kugira ngo tuyizere nibanze bigaragaze. N'uyu munsi birashoboka ko mu gihe cya Covid hari abantu bategereje kugira ngo bumve Imana koko, niba koko ari Imana nikureho Covid, ubwo nibwo tuzayumvira. Hari n'abandi barimo basenga, n'abandi bagashinyagurira abandi, atese ko musenga, ko twabonye mukora ibitangaza n'ibindi, kubera iki hatagira abakora ibitangaza byo gukuraho Covid? Ariko ibyo byose ni ibigaragara abantu bizereramo, kubera ko bafashe Imana nk'iyo mu isezerano rya kera igomba gukora ari uko habaye ibintu bigaragara. Twumvise noneho uko iryo sezerano ryagenze, uburyo hafashwe igitambo, ishwe itungo, hanyuma amaraso agabwamo ibice bibiri. Igice kimwe gishyirwa ku gicaniro, ku gicaniro niho habaga Imana. Ni ukuvuga ngo aya maraso y'igitambo kimwe arimo arabahuza n'Imana. Hanyuma ikindi gice cya kabiri twumvise ko noneho Mose yakibamincagijeho. Kukibamincagizaho ibyo biravuga ngo noneho bahujwe n'Imana bidakuka. Ariko turimo turibuka ngo aya maraso nubwo amincagiwe ku bantu kugira ngo agire agaciro, nuko bagomba kuzuza amategeko ava muri ayo maraso. Murimo murabyumva? Noneho rero ikintu tutigeze dutindaho cyane nuko nubwo aba bantu babirebaga mu buryo bufatika, babireba gutya kuko ari bifatika, Imana yari yaramaze kubahereza, niba umuntu yabyita warning, kubera ko uko bagiye bakurikiza ibitagaragara bagiye basubira inyuma. Imana irangije irabireba, ati ibyo bintu rero ntabwo nkibikeneye, noneho ngiye kubahereza irindi sezerano. Yeremiya igice ni icya 31, umuntu ahereye ku murongo wa 31, Bibiliya iravuga ngo Uwiteka aravuga ati dore iminsi izaza, nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda, ridakurikije isezerano nasezeranye na ba sekuru ku munsi nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Egiputa. Murimo muraryumva rya sezerano ryanjye bararyishe. Kubera iki? Kubera ko bakomeje guhanga amaso ibigaragara, bavuga ngo Imana ikora ibitangaza tubibone, tuyizere, nitabikora ubwo nyine si Imana yacu. Mujya mwumva n'amasengesho y'abantu, umuntu ashobora kuvuga ari no gusenga nyine ukabyumva ko rwa rurimi rukiri urwo muri kiriya gihe, ati Imana ibi bintu bikore kugira ngo izina ryawe ryubahwe, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro, kandi icyubahiro yaragihoranye kizahoraho. Isi n'ijuru byaba biriho bidahari, izahorana icyubahiro cyayo. Baba bavuga nk'aba bandi turimo kumva hano, bararyishe. Nari umugabo wabo wabirongoreye, niko Uwiteka avuga. Ariko isezerano nzasezerana n'inzu ya Isirayeli ya nyuma y'iyo minsi ngiri, niko Uwiteka avuga ngo
nzashyira amategeko yanjye mu nda yabo kandi mu mitima yabo niho nzayandika, nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya. Kubera ko bya bindi bizera buri gihe barimo barareba ibigaragara, twumvise ko ku musozi Uwiteka yaraje, bakomeje kuvuga atari ko Mose, wowe ibyo bintu uvuga, Uwiteka uvugana na wari baramenyere nyine, bagize akamenyero ko kuvuga ngo nibize tubirebe. Babonye ibitangaza muri Egiputa, babonye inyanja itukura, babonye za manu, babonye ibintu bidasanzwe, babigira akamenyero. Babigize akamenyero ati Mose, ahasigaye rero igisigaye kimwe nuko tubona iyo Mana uvuga ngo ngira gutumira kohereza. Murashaka kubona Imana nize tuyirebe. Okay, reka njye kuyibwira. Abantu bakeneye kukureba Mana. Genda ubabwire, ubatunganye, boge bitunganye, n'imitima y'abitunganye, n'ibitambo babitanga, kubera ko njye nta muntu nyegeye. Ikindi kandi kuri uriya musozi aho nzamanukira ntihazagira umuntu n'umwe uzagera, kubera ko nahegera azahita apfa. Nibaza ngo bamwe hari ku iterabwoba rya Mose naryo kabisa, hari kudutera ubwoba. We Mose urabona tutazi ibi bitangaza byose twarabibonye, urabona tutariho. Noneho Imana ngo igiye kumanuka nk'uko twabyumvise. Twumvise ko byagenze gute? Icuraburindi, ibishyitsi, inkuba zirakubita, ngo bumve ijwi ry'Imana, bumva ari nk'ikintu cy'imanda kiremereye, bahindukirira Mose ati maze we turapfuye we, ati twabonye byinshi, ati twizeye koko ibi bintu tuvuga bigaragara, ati iki cyo kiraturenze kabisa. Yivuganire nawe, nivugane nawe, twerekashwe da. Aha rero nibyo uyu mwanditsi w'Abaheburayo yarimo atubwira ati aba bantu kubera gushaka ibigaragara byageze naho bahamagaza Imana atari ku munsi yahingutse, nta n'umwe watinyutse, na Mose ubwe yaratinye. Kubera iki? Kubera ko iyo ubwami bw'Imana bumanutse, iyo ubwami bw'Imana bumanutse mu buryo bugaragara, isi ihinda umushyitsi, abantu bahinda umushyitsi. Niyo mpamvu rero muri Yesu tubona ubwami bw'Imana buza mu buryo buri gentle, mu buryo butuje, ariko kandi bukaza bwinjira muri twe. Aya maraso yamincagiwe ku bantu mu buryo bugaragara, aba bantu bananirwa kurebana n'Imana, ubwoba burabafata. Yesu aje arangiza ati reka shwida, ahubwo aya maraso niyinjire muri mwe kugira ngo tubumwe rwose, hanyuma tubu ubwami bugendana n'Imana. Wowe rero uri ubwami bw'Imana ku isi, ubwami bw'Imana butuye muri wowe. Iyo ugenda, iyo ucana aho ugiye hose, ugenda uri ubwami bw'Imana. Iyo wemeye ko ubwo bwami bw'Imana koko buza muri wowe muri ubwo buryo butagaragara. Ingorane nyinshi rero tugira, nahoze mvugaho, nuko abantu baracyabana n'ubwami bw'Imana mu buryo bugaragara ariko batabizi. Kubera iki? Umuntu arabyuka mu gitondo akavuga ati ku rusengero hagomba kuba kimwe bibiri bitatu, ubwo hatari worship team iririmba neza, ubwo nyine ntabwo ndi bugire. Kandi mu by'ukuri umunsi wafashe gahunda uvuga ngo ugiye gusenga, ntabwo wagiye kubonana na worship team, ntabwo wagiye kubonana na pastor kanaka n'umuvugabutumwa kanaka, wagiye kubonana n'Imana. Imana ishimwe cyane. Igihe wamaze kubyitiranya n'ibitagaragara n'ibigaragara akaba ari byo bigukurura amaso, uba wamaze gutsindwa ubwami bw'Imana, ntabwo ushobora kububamo, nta nubwo ushobora kubona imikorere yabo. Twumvise rero ko ibintu byahujwe n'ibintu bitatu. Icya mbere nuko Imana yaravuze bakagomba kumva ibyo ivuga. Murimo murabyumva, ijambo ry'Imana niryo riguza n'ubwami bwayo.
icya kabiri, muri ya masezerano twumvise n'uyu munsi muri Yesu, nubwo bitagomba ngo basomeye amategeko ari hariya, no muri Yesu uyu munsi turiyemeza. Ugomba kuvuga ngo guhera uyu munsi ndakwakiriye Yesu, nakiriye ubwami bwawe, ndashaka kuba ubwami bwawe bugendera ku isi. Hanyuma iyo wamaze kubikora, ya maraso aho kugira ngo akuminjagirweho mu buryo bugaragara, akwinjira mu buryo bw'umwuka. Imana ishimwe cyane. Ibi rero twumvise ko mu isezerano rishya bikorwa mu buryo butagaragara, kuko ibishwe muri ayo masezerano ni iby'igihe by'iteka, ntabwo ari iby'igihe cy'umunsi umwe. Abisiraheli bambuka bajya mu gihugu cy'amasezerano, aho twumvise umwanditsi w'Abaheburayo avuga ibya Siyoni n'umurwa Yerusalemu, bajyaga ahantu hafatika hazwi, barimo barajya guhindura igihugu kiriho kizwi, barwanye na cy'imyaka myinshi. Ariko Dawidi ari we sekuruza wa Yesu, turimo turabona ko yaragiye afata agasozi kamwe ka Siyoni, ariko kari hagati mu murwa w'i Yerusalemu, arangije abari hagira ururembo rwe. Abantu bose bajya gusenga ati tugiye ku Gisiyoni mu rurembo rwera, kuko ariho hari isanduku y'Imana. Kubera ko rero ibyo bitekerezo by'isanduku y'Imana n'iby'umusozi Siyoni byakomeje kurangaza abantu, Imana irangije ati reka shwita, ibi byose nzabirimbura. Haleluya. Mwabyumvise noneho ko twasomye ngo igihe kirageze kugira ngo ibyo byose binyeganyezwe. Imana icyo gihe imanuka, byaranyeganyeza, abantu bagira ubwoba. Urusengero rw'i Yerusalemu abantu biratanaga, Imana imanutse rwarasenyutse rwose, umwenda waraye utabukamo kabiri. Ibyo abantu rero barebesha amaso biba bivuyeho. Yesu arangije ati dore naje. Haro, ati dore naje noneho. Bya bindi Yeremiya yavuze ati dore ndaje kubisohoza, mbazaniye isezerano rishya, kandi iryo sezerano nta muntu uzakenera kugira ngo arigendane gusa, ahubwo rizaba mu mitima yabo. Haleluya. Kuko rero mu kuza kwe ngo ubwami bw'Imana bwamanukanye nawe, nk'uko twabyumvise ubushize avuga ngo umuntu nankunda akitondera amategeko yanjye, ngewe na Data tuzaza, niturangiza twinjire muri we dukore ubwami. Haleluya. Dukore ubwami muri we. Ingorane rero nidukomeza kureba ubwami bw'Imana tukaburebera mu bintu byinshi tubona, tukaburebera mu butunzi n'ibintu abantu bafite, tuzabubura, tuzayoberwa ubwari bwo. Uri ubwami bw'Imana, uri ubwami bw'Imana. Vuga ngo ngende ubwami bw'Imana bugendera ku isi. Kugira ngo ubwami rero bw'Imana abantu baburebemo, dore ibyo basabwa. Twabyumvise hirya. Icya mbere, ubwa bwami bw'Imana, ariko twibuke ngo ni ubwami butagaragara, kubera ko umwami wabwo ntabwo tumufite. Yesu ntabwo ushobora kuza ngo umuterure gutya. Yanabikoze neza, arangije aragenda atoke ati reka mbasigira undi mwami uzajya ubayobora. Uwo mwami ninde? Umwuka wera. Arangije ati rero ubwo abantu biyitiriye amategeko cyane ariyo barebaho, atangiye ari 10. Murimo murabyumva, nandi yose yashamikiyeho. Baramubaza ati reka shwita, noneho tubwire niriye tegeko riruta yandi? Ati nabiri. Murimo murabyumva? Ati nabiri. Ukunde Uwiteka Imana yawe n'umutima n'ibindi, hanyuma nurangiza ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ariko babandi yashyize ku ruhande, arangije mu gice cya 17 cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana, abahereza itegeko rindi. Arambwira ati none rero ya yandi yose muri kumva, kubera ko igihe kigeze ngo mube muzi Imana kuko mwabanye nayo, Imana ni ngewe mwabanye nayo, noneho mukundana. Irya mbere murarifite, irya kabiri noneho mugiye kubana naryo mukundana.
Haleluya. Noneho rero Pawulo arangije ababwira ubundi buryo Yesu yavuze ayo mategeko. Arangiza ababwira ati noneho rero ubu mufite itegeko rimwe, itegeko ritagaragara ridafite aho ryanditswe muri mwe. Iryo tegeko ni itegeko ry'umwuka wera. Haleluya. Itegeko ry'umwuka wera. Kubera iki? Umwuka wera ashobora kuza agasanga hano muri paruwase bafite amategeko rimwe 5 mugomba gukurikiza. Umwuka wera yarangiza akavuga ngo no, ngewe ayo nshaka naya, cyangwa nibyo byose mu bihindure, nge hari ibindi nshaka. Umwuka wera akaza akakubwira ngo no, mwemerewe kwambara kuriya, ariko ngewe simbyemera, wowe simbikwemereye. Murimo murabyumva? Ubwami butagaragara bukorera muri twe. Imana ishimwe cyane. Icyamerero tugomba kwakira ubwo bwami. Turabizi ko hari ubwami bubiri buyoboye isi. Ubwo bwami bwose ntibugaragara, nicyo kibazo. Hari ubwami bwa Satani. Ubwami bwa Satani bufite amategeko yabwo, kandi amategeko y'ubwami bwa Satani arazwi. Ugomba gukora iki niki kugira ngo wumvikane na Satani. Ugomba kumukorera icyaha runaka. Birazwi, ibyaha Bibiliya birondora bishobora kugutandukanya n'ubwami bw'Imana. Hanyuma ubwami bw'Imana bwo bufite amategeko. Haleluya. Amategeko yabwo aho atandukaniye n'ayo ubwami bwa Satani nuko icyambere yanditse ku mutima wawe. Ntabwo ukeneye kugira ahantu n'hano ugenda ngo ujye kuyashakira. Yanditse hano. Iyo ugiye muri Bibiliya usanga bya bindi Imana ivugana nawe mu mutima birimo neza arimo bigize. Iyo ugiye ugakora icyaha biroroshye cyane, umutima uba wamaze kukubwira. Usoma muri Bibiliya ari nko kwiyerurutswa, ariko bwa bwami butagaragara muri we bwamaze kukubwira ngo icyo ukoze si cyo. Ikindi cya kabiri rero ubwami bw'Imana bufite mu mategeko yabwo, aya mategeko ntabwo yica, ahubwo arakiza. Haleluya. Ntabwo yica, ahubwo arakiza. Mu Isezerano rya kera cyari ikinyamaswa kiri hariya. No mu bwami bwa Satani ni gutyo. Ubwami bugaragara niko bigenda, ni urupfu n'ubuzima. Ariyo mpamvu ababugenderamo iyo kakomye abarugwa baruguhangayika. Mu bwami bw'Imana hakaza itegeko rivuga ngo no, nubwo wabikoze hari uwabambwe, hari uwatanze amaraso ye. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ubwami bw'Imana n'ubwami bwa Satani. Ubwami bw'Imana bugaragarira mu mirimo, ntabwo ushobora kubufata gutya. Ubwami bwa Satani buragaragara, buyobowe n'abategetsi bahari barwanya Imana, bakora ibintu, bakora za virusi, ibyo twumva n'ibindi byose biragaragara. Iyo umuntu rero yamaze guhabana n'ubwami bw'Imana akajya muri bwa bwami bugaragara, biroroshye cyane. Icya kabiri ni uko umuntu agomba gukomeza ubuntu bw'Imana. Haleluya. Hari ijambo abantu benshi bumvise nabi, ijambo ry'ubuntu bw'Imana abantu baryumvise nabi. Turafite ibintu byinshi n'inyigisho zateye z'ubuntu. Ubuntu burahagije. N'ubundi Imana irabizi ko igomba kumbabarira nta kundi. Hari n'abandi bavuga ngo ubwo ubuntu bwatanzwe mukora ibyo mushaka. Ariko reka mbabwire ngo Pawulo yandikiye Abikorino mu gice cya 7, urwandiko rwa 2 rwa Pawulo yandikira Abikorino gice cya 7 umurongo wa 1, yaravuze ngo bene data ndabinginga ngo mudahererwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa. Haleluya. Ibintu by'ubuntu buri gihe abantu babyumva nabi. Umuntu ashobora kuguha ikintu akiguhereye ubuntu, atari uko yabuze abandi agiha, ahubwo ari uko ari kukugerageza kugira ngo arebere ponsi ugiye kugira kuri ubwo buntu. Imana rero ubuntu yaduhaye n'ubu. Twari abanyamahanga tutemerewe kwinjira muri ubwo bwami bw'Imana.
kuko tutari Abisiraheli aribo bari bararazwe bwa bwami bugaragara. Hanyuma Imana irangije iti rero noneho namwe abanyamahanga muze mwinjiremo. Nta muntu wari wemerewe kuvugana n'Imana muri ubwo bwami atari umutambyi. Imana irangije iravuga ngo noneho mwese uyu munsi mubaye abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, abantu Imana yitoranirije. Noneho rero ubwo ibyo bintu mubifite, noneho mutangire mukora ibituma ngaragara muri bwa bwami. Haleluya. So ubuntu mufite abajene, cyane cyane hari inyigisho zegutse mwagiye mwumva, ubuntu dufite nuko twemerewe noneho kuvugana n'Imana, nuko twemerewe kuba abana b'Imana, ariko si ubwo gukora ibyo dushaka. Kuko ubwami bw'Imana Yesu yaravuze ngo buratwaranirwa, intwari zibugishamo imbaraga. Aricyo gita kitugeza ku cyanyuma rero kivuga ngo muri ubwo buntu tugomba gukorera Imana nk'uko ishaka. Haleluya. Gukorera Imana nk'uko ishaka, ariko ashyiraho akantu. Muri uko kwishaka tugomba kubikora ngo tuyubaha tunayitinya. Kubera iki? Kubera ko iryo yaravuze ngo Imana ni umuriro ukongora. Tuyubaha tunayitinya. Ubwami bw'Imana muri Yesu Kristo abantu barabwemeje. Uyu munsi kuri Mashami nk'uko ariko kalendari y'itorero imeze, abantu bamaze kubona igitangaza cya Lazaro, babona umuntu wazatse share kamasha, uyu niwe. Ati ni wa Mesiya kabisa wo muri Zekariya, ni Mesiya wo muri Yesaya. Barangije bafata inzira mu mihanda barasasa, bakora ibimenyetso nk'ibyo bakoraga bakira umwami. Abantu baramwimitse, bamaze kumwimika, ageze imbere ya Pilato, Pilato akuramo umwenda. Imana ni umuhanga. Akuramo umwenda wa cyambi, ati ndabarasha. Umwami yimitse undi mwami. Murimo murabyumva, kugira ngo abisi batazagira icyo bitwaza. Arangije bagiye kumujyana i Karuvari, bafata ikamba. Nubwo ryari ry'amahwa, ariko bafashe ikamba rya cyami, barangije bari kubitamwa amahwa gusa, ariko ryari ikamba rya cyami. Ubwami bw'isi arangije arabufata. Haleluya. Ubwami bw'isi akora iki? Arabufata. Arangije ajya ku musaraba. Agiye ku musaraba baramubambye. Umunsi bamubambye nanone kugaragara kwe no gusubira mu ijuru kwe kwanyeganyeje isi. Isi iranyeganye gihinda umushyitsi. Imaze guhinda umushyitsi aragenda agaruka nanone ari umwami. Ubwami bw'ijuru arabufata. Afite ubwami bwombi rero. Haleluya. Afite ubwami bwombi. Ni ukuvuga ngo ibyo mu mubiri arabifite, n'ibyo mu mwuka arabifite. Ariko yaravuze ngo noneho rero kugira ngo mubone n'ibi bindi, mubanze muhere ku by'umwuka. Haleluya. Mubanze mutekereze ibitagaragara, mubanze mwizere, kuko utizeye ntabwo azanezeza. Ubu mubanze muhere ku bintu bito bimeze nk'akabuto ka sinapi udashobora kurebesha amaso. Noneho ibi bizahita bibazanira n'ibindi by'umubiri. Niba ushaka rero Yesu, niba ushaka ubwami bwe, niba ushaka kubona bya bindi byose twita amasezerano, banza uhere ku bitagaragara. Tangira utekereza mu buryo butagaragara. Haleluya. Tangira wumvikana n'umwuka wera mu buryo butagaragara. Umwuka wera navugana nawe umenye ngo ndi mu bwami butagaragara. Haleluya. Ukora ibintu wumva kuri kubikoresha n'umwami utagaragara, ariko wafashe isi n'ijuru. Bene data, twumvise umuburo nyuma y'ibinsoza. Umuburo uravuga ngo ab'icyo gihe bakomeje kureba ibigaragara ari byo bahanze amaso. Ni ukuvuga ngo bareba Imana iraje idukize, Imana iraje itugirire neza n'ibindi byose. Ijambo ryo rimanutse ngo iby'isi byose byaranyeganyeze. Rimwe murabyumva? Arangije aravuga ngo hasigaye irindi rimwe noneho, ngo nzaza noneho ngo nzanyeganyeza ibintu byose.
murimo murabyumva? Nzanyeganyeza imibiri, nzanyeganyeza ubuzima, nzanyeganyeza ubwami, nzanyeganyeza ibyo abantu banze amaso, byose nzabinyeganyeza. Nibimara kunyeganyeza uzasigara niki? Umunsi byanyeganyeza, umunsi umubiri wishimiye uzaba wanyeganyeza, umunsi imiryango wishimiye izaba yanyeganyeza, umunsi amafaranga wishingikirije azaba yanyeganyeje. Uzishingikiriza kuki? Twibuke ngo Imana ni umuriro ukongora. Nibimara kurimbuka byose tuzahagarara imbere yayo, kandi imbere yayo si ibyo turi kureba buno, ni ibizaza kuko bitagaragara. Tekereza n'umutima, ubika umutwe wawe, tugiye gusenga. Ubika umutwe wawe. Iyo bavuze Yesu umwumva mwiki? Waba umwumvamwo amazu, waba umwumvamwo amamodoka, waba umwumvamwo akazi, waba umwumvamo gukira indwara, kandi ibyo byose bizakomeza kuba ari nta munsi n'umwe bizaba bitari. Waba umwumvamo gukurwa mu bukene n'ibindi, ko yavuze ngo abakene bazahoraho iteka ryose. Waba umwumva gute? Waba utaramwitiranije bigatuma igihe nyiki cyo kugerageza kije ugwa, kubera ko ibyo wari uhanze amaso byamaze kuvaho, kubera ko warabirebeshaga n'amaso yawe hanyuma biranyeganyeze. Tekereza mu mutima wawe, wongere uzamure kwizera kwawe, wizere ibitagaragara byo tuzabona hanyuma tuzasanga mu ijuru, mu bwami bw'ijuru bwaduteguriye. Mwami Imana yacu, turaguhimbaje cyane. Waduteguriye ubwami budashobora kunyeganyezwa, budashobora kunyeganyezwa n'ibitwaro bya kirimbura by'isi, budashobora kunyeganyerwa na za coronavirus n'ibindi byorezo, budashobora kunyeganyezwa nuko twarwaye, nuko twagize ibibazo. Duhe kwizera mu izina rya Yesu Kristo. Turasenga kugira ngo guhera uyu munsi umuntu wese wahanze amaso ibyo byose bizakurwaho. Mwami, wongere umukangure, amenye ngo isi n'ibiyuzuye byose bizashiraho, ngo isi iveho, hanyuma haza ururembo rushya Yerusalemu, kandi ngo haze n'insi nshya. Turakwinginze kugira ngo Mwami Yesu, kugeza uyu munsi buri muntu wese umuhe ihishurirwa, kuko niduhanga amaso biriya tuzabaho iteka ryose tubane nawe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Yesu abaho umugisha, umunsi mwiza w'amashami kuri mwese. Pastor Cedric, agira ngo duhe Imana amashyi menshi.